nimuhumure Imana ifite abana, nimuhumure mu ijuru barahari, ni ukuri Imana izatugirira neza. Rero nagira ngo mbwire wowe nanjye twebwe turi mu kibazo kwishakira amahoro. Bibiliya yavuze ngo umutima uhagaze ujugunya amahoro yawo. Ndagira ngo Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Wikumva amabwire ngo usenye umuryango, wikoze umugore ku nkeke, wimucyurira disi, wimucyurira shenge, wimucyurira ahubwo ni ukwitabwaho. Akeneye keya zawe, akeneye inama zawe, akeneye kumukuyakuya. Tuba twifitiye ibikomere imbere. Iyo umuntu azanye ibindi bikomere, ni ukuri abantu barihe bagahagarika umutima, bikaba byanabakuramo gusaza imburagihe cyangwa bakanabura ubuzima. Imana idufashe. Ndashaka rero ko tuganira kuri iyi ngingo. Ubundi njyewe nawe mu rugo rwacu tubanye dute? Ariko kubera iki igihe iyo kigeze habaho Satani aza akatwinjirira akaduteranya, akumva ko niba umukobwa atinze gutwita cyangwa se umugabo nawe afite ikibazo kidahita kimwemerera gutera inda ako kanya cyangwa kubyara ako kanya, kubera iki haza umwiryane? Kandi tuba twarasezeranye kubana karamata mu byiza no mu bibi, ni ukubera iki? Ufite ingero nyinshi zerekana ko hari abagabo birukana abagore ngo ntibabyaye, babaciye mu miryango, hanyuma igihe cyagera wa mugore nawe yashaka ahandi hantu, ugasanga bagize gute, aratwise, agasanga ikibazo ni umugabo wari ugifite. Kandi umugabo iyo aza kwihutira kujya kwa muganga aba yaragize gute? Aba yarakize, hanyuma bakabyara umwana, hanyuma urugo ntirusenyuke. Inama aho ngaho ni ugusenga no kugira gute, no gutegereza iki? Imana. Ugasanga umugabo ari kwanga guhahira umudamu, ati se ndaguhahira ubundi urampekeye, ndaguhahira se ubundi hari umwana wanjye utwite? Imana idufashe. Mugabo mwiza, mugore mwiza, ndagira ngo Imana ibafashe, mwongere mwegerane, ni ukuri mwongere mwibuke urukundo rwanyu rwa mbere. Imana ibagirire neza, Imana ibakomeze, Imana ibarengere, hanyuma mutegereze Imana kandi Imana izabikora. Ntiyakuretse, ntiyakwibagiwe, Imana yacu nanubira cyakora. Ihangane, yitegereze ku isaha yawe izakora ibikomeye. Ntiyakuretse, ntiyakwibagiwe, Imana yacu nanubira cyakora. Ihangane, yitegereze ku isaha yawe izakora ibikomeye. Haleluya, haleluya. Yesu wacu nashimwe, Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana, kugirirwa neza n'Imana, bibane n'abakunzi Birere TV. Haleluya. Nongeye kandi nishimiye kubana namwe. Nuwanyirigira Florentine Mudogo. Ndabaramukije amahoro y'Imana, kugirirwa neza n'Imana, n'umugisha w'Imana bibane namwe. Mumeze mute abakunzi Birere TV? Muraho, murashimira Imana, natwe turashimira Imana uko biri biruta mbere. Imana ishimwe. Ndagarutse mu kiganiro Wirira Wihogora. Imana ihabwe icyubahiro. Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo itangira ry'umuntu ryaba rito, ariko mu maherezo umuntu akunguka. Kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwa kimpundu zikavuga. Imana ihabwe icyubahiro. Ni ikiganiro Wirira Wihogora, ikiganiro kigamije guhumuriza imiryango itegereje urubyaro, gufatanya nabo tugasenga Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Bene data bakundwa, shuti za Irere TV, by'umwihariko bakunzi b'ikiganiro Wirira Wihogora, ndagira ngo muze mwigire hino tuganire, tuganire. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Imana
impera umugisha kandi mbasaba kugira ngo mu kiganiro tugiye gukora uyu munsi mbibutsa gukora subscribe kandi duhererekanya ikiganiro rwose ijambo ry'Imana ryaravuze Paulo yandikiye Filimoni aramubwira ngo nukomwe ne data nkubonemo umumaro unduhura umutima muri Kristo Yesu nukuvuga ngo iki kiganiro utanga umusanzu wawe hanyuma urebe urarika abantu imiryango itegereje urubyaro ababyeyi benshi batandukanye buri wese agira uruhare mu kubaka uyu muryango Imana idufashe Imana ibampera umugisha mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu reka tubanze dusenge Imana munyemerere twubaha Imana dusenge Mana data twese uri mwijuru mu izina rya Yesu turagushimiye Mana yacu nkuru tugushimiye imbabazi n'urukundo rwawe tugushimiye impuhwe zawe zitagira akagero uyu mwanya tuje imbere y'amaso yawe twejesha amaraso witanze ku musaraba igorogota dukira ibyaha birimburwe utwejeshe zo buturera ukimara kutweza turagushimiye ngwino ubane natwe muri iki kiganiro kuva mu itangira ryacyo kugeza tugisubitse kugira ngo ukuboko kwawe kwiza kubane natwe kandi ibyo dukora byose ubibonemo inyungu Urakoze Kristo ni cya kiganiro kigamije guhumuriza ndetse no kubaka imiryango itegereje urubyaro urabizi imigambi yawe kuri bo n'ibyiza gusa turasenze kugira ngo dukoreshe tubi bikoresho bishimwa nawe kandi bigufitiye umumaro hanyuma imiryango itubonemo umumaro hanyuma iruhuke muri Kristo Yesu urakoze icyubahiro n'ubutware n'ibibi byawe mu izina rya Yesu amen Imana ibampera umugisha bakunzi bacu ku Irere TV Uwiteka abampera umugisha nkuko nabibabwiye uyu munsi dufite ikiganiro tugiye gukorana nkuko maze iminsi mbararika kugira ngo dukore iki kiganiro igihe kirageze kugira ngo tube abanyamumaro amen igihe kirageze kugira ngo imiryango itegereje urubyaro igihe kirageze kugira ngo na Imana yibuke ntabwo ari uko yayibagiwe ariko kandi igihe kirageze kugira ngo nabo bumve ihumure igihe kirageze kugira ngo nabo Imana igiraho ibakuri igiraho ibashyitsa igihe kirageze nabo kugira ngo dusenge Imana dufatanye gusengera iki cyifuzo bene data nagiye mbibabwira benshi cyane nkababwira ko ibyishimo by'umuryango ari ukugira abana murabizi tujya tugira indamukanyo igira iti gira abana impamvu iyo ndamukanyo nuko umuntu aba yaravuye waba uri umusore uri umukobwa ukaza mukuba ku muryango buriya nta yindi ntego no kugira ngo umuryango waguke iyi Imana rero ibyemeye hanyuma abantu bakagera igihe bategereje urubyaro n'umwanya Imana ishyiramo umuntu kugira ngo abe ikimana ishaka kwabacyo ubushize narabibabwiye rero nagira ngo muri iki gihe twongere dufatanye kubaka imiryango murabizi igisenyuka kenshi cyane n'abantu bitinya n'abantu bagira ipfunwe kandi nabo ntago nabarenganya ariko igihe kirageze ngo buri wese atange umusanzu we hanyuma twubake imiryango Imana ibaho umugisha kandi Imana ibagirire neza uyu munsi nkuko nabivuze mu isengesho turi kubakira ku ngingo ivuga ngo kusanganya amatsiko ivuga ngo nuko mwene data nkubonemo umumaro unduhura umutima muri Kristo Yesu aya magambo abantu bakunze gusoma bibiliya n'amagambo Paulo yandikiye Filimoni amusaba kwakira umukozi w'Imana Onesimo aramubwira ngo umbere nkaho aho ntarungiye uhambere bene data iyi miryango iragukeneye iyi miryango ukeneye ubufasha kuri wowe iyi miryango ukeneye ihumure kuri wowe ndagushimiye mu izina rya Yesu kubwo umusanzu ukomeye cyane ugiye gutanga kugira ngo iyi miryango ikugirireho umugisha Imana ibaho umugisha ni ku Irere TV ikiganiro wirira wihogora bakunzi bacu ku Irere TV by'umwihariko ku kiganiro wirira wihogora uyu munsi nagira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko igira iti njyewe nawe nkuko nabibabwiye ubushize nanditse igitabo kivuga ngo wirira wihogora hanyuma icyo gitabo kiravuga ngo njyewe nawe babyeyi muryango bakuru b'amadini mugongo mugari duhetse Rwanda isi yose twese hamwe duhaguruke dufatanye kurwanya ihohoterwa rikorerwa imiryango itegereje urubyaro
Hallelujah, hallelujah. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Bene data bakundwa, nta yindi mpamvu yatumye nandika iki gitabo. Ubushize twaraganiriye mbaho ubuhamya bw'ukuntu namaze imyaka 14 nta ntegereje urubyaro, hanyuma igihe kiragera nyuma y'imyaka 14 mbona urubyaro Imana ingirira neza. Ntabavira rero ku musozi rimwe. Hari abambanjirije Imana ibaha urubyaro, natwe dukurikiraho, hari n'abandi bari gutwita, hari n'abandi bazatwita, ariko nanone numvise ngomba gutanga umusanzu wanjye kugira ngo iyi miryango itegereje urubyaro ive mu bwihebe, ive mu bwigunge, hanyuma dufatanye gusenga Imana no gutegereza Imana. Niyo mpamvu rero nifuza ko tuzaganira kuri iki gitabo kivuga ngo ngewe nawe babyeyi muryango bakuru b'amadini mugongo mugari uduhetse Rwanda isi yose hamwe duhaguruke twese dufatanye kurwanya ihohoterwa rikorerwa iyi miryango. Ni ukuvuga ngo ngewe nawe uruhare rwanjye nawe nirwo uyu munsi turi buganireho, tuzagenda dukura n'ibiganiro bitandukanye, tuzagenda tuzana abatumirwa, tuzagenda tuzana abakozi b'Imana badusengere, natwe dushyiremo imbaraga twisengere. Ijambo ry'Imana ravuga ngo yemwe abibutse Uwiteka, haleluya, haleluya, ngo ntimugatuze, ntimugahweme kugeza igihe Yerusalemu hazabonekera amashimwe. Ntabwo twatuza, reka dutegereze Imana itugirire neza, iduhe urubyaro, Imana ibahe umugisha. Ngewe nawe rero uyu munsi niryo turavugaho. Ngewe nawe bishatse kuvuga iki? Ngewe nawe nashatse kuvuga ngewe umugabo, ngewe umugore, twebwe turi muri iki kibazo cyo gutegereza urubyaro. Abantu benshi bari basanzwe bazi rya jambo rivuga ngo ni imiryango yabuze urubyaro. Ugasanga abantu bari kuvuga ngo wa mugore wabuze urubyaro, wa mugabo wabuze urubyaro. Iryo jambo hamwe no kwizera ni ijambo nabonye ko bidakwiriye ndikuraho. Ushobora kuvuga uti se kuki warikuyeho? Impamvu narikuyeho bene data ni ukuvuga ngo dufite kwizera ko Imana izatugirira neza. Nkuko nababwiye ubushize ni ukuvuga ngo itangira ry'umuntu ryaba rito, ariko mu maherezo ye akunguka cyane. Ni ukuvuga ngo birashoboka ko wamara umwaka umwe, kandi dufite ibihamya, nanjye nihereyeho. Namaze imyaka 14 ntegereje urubyaro, ariko nyuma yaho Imana irarumpa. Rero iyo tuvuze ngo uyu muryango wabuze urubyaro, tuba duciyeho iteka ko atazarubona, mbese byararangiye. Ariko iyo uvuze ngo ni umuryango utegereje urubyaro, tuba dufite kwizera ko n'imyaka 20 nk'uko tugenda tubona ibihamya byinshi yashira, ariko Imana ikatugira neza ikaduha urubyaro. Imana ibahe umugisha. Nari ndimo mbasobanurira ukuntu iryo jambo ryavuyeho ubu dusigaye dukoresha. Ijambo rivuga ngo abategereje urubyaro, nubikora uzaba ugize neza, Imana izaguha umugisha. Uyu munsi rero nk'uko mbibabwiye turaganira ijambo rivuga ngo ngewe nawe uruhare rwanjye nawe mu kubaka, mu guhumuriza imiryango utegereje iki urubyaro. Imana ibahe umugisha. Ngewe nawe nashatse kuvuga iki? Nkuko maze kubabwira, ni ngewe n'umutware wanjye turi mu kibazo cyo gutegereza urubyaro. Wowe ni wowe mukorana n'umudamu utegereje urubyaro, ni wowe mugendana, ni wowe nshuti yawe, ni wowe mubana mu buzima busanzwe, wowe umusura, wowe umusengera, wowe umuvuga, mbese wowe irimo ikintu gikomeye cyane. Wowe nashatse kubivuga mu byiciro bibiri. Wowe uri mu bankomeretsa, wowe uri mu bamvuga, wowe uri mu batanyihanganira, wowe untera amabuye, wowe wanyirukanye, wowe wagize ute. Hanyuma icyo cyiciro ni cyiciro cy'abadutera ibikomere nk'imiryango utegereje urubyaro. Hanyuma wowe nanone nkabonamo babandi ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana izadusubizanya n'abatuborogeye. Wowe usengera, wowe usukanyihanganisha, wowe ubana nanjye, wowe undwanira ishyaka, wowe usanga ndi mu gahinda gasanzwe ukambwira ati humura, Imana izakora ibitangaza, Imana izaguha urubyaro. Hari n'abandi bakubanjirije, wowe unyihanganisha, wowe umbwira ijambo ry'Imana. Mbese wowe nkabonamo ikindi cyiciro kivuga ngo nabadufasha gusenga. Imana idufashe. Ndashaka rero ko tuganira kuri iyi ngingo. Ubundi ngewe nawe
mu rugo rwacu tubanye dute ese kubona twabanye dukundanye tubana twishimanye nkuko nabivuze hari abantu benshi bagiye bankurikirana ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino hari abantu benshi bakunze gukurikirana ibiganiro byanjye kuri Radio Rwanda twagiye tubivuganaho kenshi turavuga ngo njyewe ndumukobwa nawe uri umutware wanjye twaremeranyije duhitanamo turashimana tubijyana mu muryango umuryango urabyemera tubijyana mu mategeko ubuyobozi buratwemerera tubihesha n'umugisha mu nzu y'Imana ariko kubera iki igihe iyo kigeze habaho satana zakatwinjirira akaduteranya kumva ko niba umukobwa atinze gutwita cyangwa se umugabo nawe afite ikibazo kidahita kimwemerera gutera inda ko kanya cyangwa kubyara ko kanya kubera iki haza umwiryane kandi tuba twarasezeranye kubana karamata mu byiza no mu bibi n'ukubera iki Imana idufashe kandi Imana itugirire neza numva nifuza ko Imana yaturengera ikaturwanirira Imana ikatuba hafi Imana itugirire neza buriya umuntu ushobora kuba no mu buzima busanzwe atari kuvuga ngo ni imiryango itegereje urubyaro gusa no mu buzima busanzwe no mu baturanye no mu bantu musengana no mu bantu muririmbana buriya umuntu uzabana nawe mu gihe kiza gusa azaba afite ikibazo gikomeye kandi Bibiliya yaravuze ngo inshuti zibana ibihe byose bene data ndagira ngo mbinginge ntitukaje ducumuzwa n'ibintu ubuzima ni bugufi ni ku jambo ry'Imana ribivuga ariko nanone muri ubwo buzima bugufi turifuza ko twajya dukiranuka ku kanini na gato hanyuma igihe kikazagera Imana ikazaduha n'ubugingo Imana itugirire neza bene data bakundwa shuti z'Imana bakunzi birere TV nje nawe twakora iki kugira ngo urugo rwacu rudasenyuka Imana itugirire neza nagira ngo ninginge umutware w'urugo ese umufasha w'umutware urugo uyu muryango ubayemo ndavuga imiryango itegereje urubyaro bene data mureke kwihangana gusohoza imirimo yako birashoboka mwabanye muri babiri nta ugize mu ruhare nta ubarangiye nta ubahuje ari Imana ibikoze namwe ubwanyu nuko uvuga ngo mukwiriye no kwihangana muri ubu buzima bwo gutegereza urubyaro ikintu cy'ambere nabakangurira nuko uvuga ngo nukugira gute mukibona iki kibazo nukwifuza mukajya kwa muganga mukareba aho ikibazo kimeze kandi nkakangurira abagabo kugira ngo Imana ibafashe hanyuma mujye mufasha ababyeyi ubu mfite umubare munini w'abagabo ko batitabira ibintu byo kugira gute byo kujya kwa muganga ariko kuko mfite ingero nyinshi zerekana ko hari abagabo birukana abagore ngo ntibabyaye babaciye mu miryango hanyuma igihe cyagera wa mugore nawe yashaka handi hantu ugasanga bagize gute aratwise agasanga ikibazo ni umugabo wari ugifite kandi umugabo iyo aza kwihutira kujya kwa muganga abaragize gute aba yara kize hanyuma bakabyara umwana hanyuma urugo ntirusenyuke iyo ngezaho rero mba ndi gusaba kugira ngo Imana ibafashe mujye mwumvikana mugabo mwiza mugore mwiza mujye mwumvikana muhuze hanyuma muhurize ku kintu cyo kwivuza hanyuma ni mumara kwivuza mukubahiriza inama mugirwa n'abaganga Imana igibasha kugira gute Imana igibasha gukorera mu baganga hanyuma cyangwa se no kwa muganga hari igihe bagusuzuma bakaguha ibisubizo bakaguha abagenda utegereze icyo twari gukora twagikoze kandi koko nta kibazo mufite inama aho ngaho ni ugusenga no kugira gute no gutegereza iki Imana Imana idufashe kandi Imana itugirire neza bakundwa nshuti zanjye murabizi ndabakunda muri nshuti zacu muri abakunzi bacu ni ukuri ndagira ngo dufatanye turebe uko iyi miryango yakubakwa iyi miryango yakubakika ahasenyutse umuntu wese wumva ibiganiro byacu agakoresha imbaraga zose kugira ngo ahasenyutse tuhasane kandi Imana izaduha umugisha tukiri mu isi nibwo dukorera Imana Ijambo ry'Imana ravuga ngo ikuzimu nta migabo nta n'imigambi. Iki gihe
nicyo guhumuriza imiryango utegereje urubyaro iki gihe nicyo kubaka imiryango iki gihe nicyo kwitera inkunga y'imiryango icyo umwami imana kubashisha uragikora kugira ngo imiryango igire gute ibeho neza imana ibampera umugisha bakundwa bene data kiraha kuri nje nawe n'ukuvuga ngo inama nagiri imiryango inama nagiri iki uyu mugabo inama nagiri uyu mugore n'ukuvuga ngo Imana ibafashe mugira ubumwe. Imana ibafashe mugira ubumwe kugira ngo ubumwe bwanyu Satani ntazaza. Ubundi Satani abafite intego. Nagiye mbabwira ndavuga ngo urugendo rwo gutegereza iki urubyaro. Igihe cyo gutegereza urubyaro ni igihe kiza kikazana n'ibibazo byinshi hanyuma ibyo bibazo bikaza bije gusenya inkingi umuryango wubakiyeho. Abantu bataba amaso imiryango umugabo umugore bataba amaso kigasiga kiwushenye kikawararika Imana idufashe bene data bakundwa rero nagira ngo rwose mwibutse imisi yanyu ya kera mwibutse ikintu mwakundanye mwibutse ikintu mwasezeranye ko muzabana akaramata mu bibazo mubyaye cyangwa mutabyaye ndagira ngo mwongere mwegerane buriya umuntu ufite ikibazo cyo gutegereza urubyaro ubundi wagakwiye kumwitaho uri umugabo niba ari umugore uri muri icyo gihe cyo gutegereza urubyaro ukagira gute ukamwitaho niba ari igihe cyo gutegereza urubyaro ku mugabo ukita ku mugabo nawe abakeneye care ari kwitangiye ukavuga ntubyara waranciye wa ibintu nk'ibyo waciye umuryango ubundi kindaha ibyo bibazo njya mporana byo kenshi abantu bakambira uko bimeze ugasanga umugabo ari kwanga guhahira umubyaro damu ati se ndaguhahira ubundi urampekeye ndaguhahira se ubundi hari umwana wanje twite imana idufashe mugabo mwiza mugore mwiza ndagira ngo imana ibafashe mwongere mwegerane n'ukuri mwongere mwibuka urukundo rwanyu rwa mbere imana ibagirire neza imana ibakomeze imana ibarengere hanyuma mutegereze imana kandi imana izabikora tujye kujya dusenga imana tujye kujya mwivuze tubafashe gusenga imana hanyuma imana izabagirira neza umuririmbyi yararimbyi aravuga ngo igihe kiracyahari imana yacu ko yakoraga kera nane uyu munsi irakora imana ishimwe haleluya bene data bakundwa shuti z'Imana wikumva amabwire mugabo mwiza mu rugo nagiye ngira ikibazo cy'ukuntu ababyeyi basenya imiryango y'abana icyo tuzakigeraho ni icyo cyo kuvuga cyo kubwiriza ababyeyi basenya imiryango y'abana ariko nkawe mugabo ntabwo kwe kumva amabwire ngo ababyeyi baze bagusenyera urugo bakubwire ngo umugore wawe ntabyara umugore wawe araguciye ese ubundi wambwira ni iyihe mpamvu yatumye mu bana wenda icyenda muvukana ari wowe Imana yashimye gutereka muri icyo kigeragezo najyaga ndira kera nkajya mvuga ngo mana kubera iki wemeye ko mbifubye kubera iki wemeye ko nkora akazi ko mu rugo kubera iki ushyize no mu mwanya wo gutegereza urubyaro ariko si ubutwari kumenyana gute Imana ishimwe ikintu cyose kiba mu mugambi w'Imana ubu namaze kugira inshuti nyinshi abarundi benshi abanyarwanda abari burayi ngira inshuti nyinshi ubu se mwari kumenya gute iyo ntaca muri iki kigeragezo hari igihe Imana yaba yaraguterekiyemo kugira ngo nawe mu gihe kizagera mu gihe kizabaho mu gihe kiri imbere nawe uzabwiriza abantu babohoka imitima Imana ibaho umugisha rero ndagira ngo mugabo wikumva amabwire bigusenyera urugo bigufasha kukujyana mu bapfumu bigufasha cyangwa wa mubyeyi we wa muryango we umugabo n'umugore mwijya mu bintu bitameze neza mu byaha mu kujya mu bapfumu ngo mutakaze imitungo mugira ihungabana riri ku rwego rwo hejuru ku buryo mwumva isi ntacyo kuba mwisi ntacyo bibamariye ahubwo mwegera Imana kandi kindi muhuze intego Satani afite yo gusenya urugo rwanyu yari kugerwaho Imana ibafashe narindi kubwira nje nawe ni njyewe mugabo ni njyewe mugore tubana muri uwo mwanya wo gutegereza urubyaro wikubita umugore erega ntabwo ari we washatse kugira ngo ajye muri icyo kintu akicaremo cyo gutegereza urubyaro yicare muri icyo gihe nawe byaramugwiririye Imana idufashe ahubwo agakwiye kubungabunga umutekano we wagakwiye kumuha kaya zishoboka ukamubwira uti sheri ihangane hari abandi babyaye komera ihangane Imana izaduha urubyaro ntiturasaza ukamurwanira ishyaka Imana idufashe kandi Imana itugirire neza nge nawe
mugabo wanje mugore wanje twakora iki ngo tubungabunga umutekano w'iby'umwuka byacu ndetse no mu ruhande rw'umubiri satani yere kudusenyera urugo none subwo ku mugore umwirukanye yes araje ko ariko mwasezeranye ese urapfuye kandi uriho esho bundu zamuci nyuma n'umuci nyuma wongera ugaruka uhabyare undi mwana usanga ubyaye abana b'impara kubiri birakugoye kandi warukwe gutegereza ugategereza Imana ikaguha igisubizo original reka ariko mbivuga Imana yo mwijuri bagirire neza ndifuza ko mwakongera mukunga ubumwe ntimubyiteho ahubwo mugakomeza mukareba imbere mugashaka kubaka umuryango muzima ahubwo mugashaka uko mwagura imbago mu mikorere mugategereza igihe Imana izabahera umwana kambabwira akantu kamwe ndi mu gihe cyo gutegereza urubyaro nagize ihungabana rikomeye ku buryo nageraga nkavuga ntari kubundi udufaranga afite kuri konti kwabandi baturya ngiye kugera mbyara ubundi iki Imana idufashe kandi Imana itugirire neza ibi ndi kubabwira nabinyuzemo niyo mpamvu ntifuza ko hari undi muntu wabinyuramo niyo mpamvu ntifuza ko hari undi muntu wagwa mu mutego nkubonaguyemo nkabandagiye nkajya kuri banke nkahita nkura y'amafaranga urukweto isakoshe bisa nkavuganira kambirye vuba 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 ntasapfa batarabiruye bakaza bakabirya n'ubundi ntabana nenda kubisinyumvira nawe ariko babana ni bakuru ubiyo mbateganyiriza simba ndi kurushwa n'amashuri yabo ibaze niba nkiru ndi kuruha kubishyurira Minerivare bakiri bato sogondere se bizacura iki Imana itugirire neza rero numva mfite icyifuzo cyuko mwateganyiriza umuryango nimuhumure Imana ifite abana nimuhumure mu ijuru barahari n'ukuri Imana izatugirira neza rero nagira ngo mbwire wowe nanjye twebwe turi mu kibazo kwishakira amahoro Bibiliya yavuze ngo umutima uhagaze ushubunya amahoro yawo ndagira ngo Imana idufashe kandi Imana itugirire neza wikumva amabwire ngo usenye umuryango wikoze umugore ku nkeke wimucyurira dis wimucyurira shenge wimucyurira ahubwo no kwitabgaho akeneye keya zawe akeneye inama zawe akeneye kumukuyakuya tuba twifitiye ibikomere imbere iyo umuntu azanye ibindi bikomere nukuri abantu barihe bagahagarika umutima bikaba byanabakuramo gusaza imburagiye cyangwa bakanabura ubuzima rero Imana itugirire neza nagiraga inama umugabo n'umugore bubatse bari mu mwanya wo gutegereza ahubwo mugahuza mukagendana n'Imana wowe nanjye navuzemo umuturanye navuzemo uwo mukorana navuzemo uwo mugendana navuzemo mbese baba ndi babegereye ba hafi nukuvuga ngo iri jambo Paulo yandike Filimoni aravuga ngo nuko mwubone mu mumaro mwene data uyu muryango ukeneye kukubona mu mumaro uyu muryango ukeneye guhumurizwa kubera wowe uyu muryango ukeneye rwose kumva unejejwe nuko mubanye mwiba hakato njya nkunda kugira abantu benshi bampamagara kubwe ibiganiro byanje bakambaza batari ko mudo ubundi niki cyagutinyuye niki cyagutinyuye kugira ngo usireho wibuke imiryango utegereje urubyaro ese wabaye iki ese ninde wakugiriye inama ababwira nti ntawe Dawidi yaravuze ngo nibutse imisi yange ya kera haleluya ngo bituma ndamburira iki Imana amaboko njya mbwira abantu ababwira nti kuramburira Imana amaboko ntabwo ari kuvuga ngo nubwo nabyari byiza ariko kuramburira Imana amaboko ni ukuvuga ngo nibutse ko nari umukene ntashobora kurya Imana ikaba arampaye ibiryo reka mfateho ikiro cy'umuceni shyira umuntu utari kubona icyo kurya nibutse ko naburaga imyenda yo kwambara reka ngurira umukene imyenda yambare nibutse ko kera nabayeho muri uyu mwanya wo gutegereza urubyaro nibutse ko najyaga nirwandira nibutse ko najyaga mpabwa akato nibutse reka nanjye nibuke iyi miryango itegereje urubyaro ubundi ijwi ryabo kugira ngo mbavugire murabizi abantu benshi bakunda kudutinya niko bajya bambwira ngo tuba turabagome ntago twishima nawe ubyumve mwene data nawe ujye ubyumva wowe Imana yagiriye neza ikaguha umugisha wo kugira iki wakubyara
Imana icyubahiro nuha Imana icyubahiro ntabwo usavuga ngo haleluya ni byiza kuvuga ngo haleluya wampaye abana ariko reba ya miryango utegereje urubyaro uyihumurize uyisange wikumira abana kujya kwa wa muturanyi wawe uri mu mwanya wo gutegereza urubyaro ahubwo babwira bati mugende mujye gusuza tantine mugende mujye gusuza shangazi mugende mujye gusuhuza Mary bamumarirungu nawe reka byaramugwiririye wivuga utabana banje nibagerayo noneho arabaroga arabica arabagira reka da natwe dufite umutima ukunda abana aho mukorana wimuha kato aho mucuruzanya wimubwira ngo mbese ngo uyu muntu aracuruza ngo akabona amafaranga ngo ariko nawe nabo kubigaburira afite oya wimusenya shuti yanjye ahubwo mwubake Imana itugirire neza njyewe nawe twakora iki kugira ngo iyi miryango ibone ihumure ku bwacu twakora iki niba ufite ubushobozi Imana yarabuguhaye ijambo ry'Imana mwibuke byaravuze ngo numara kurya ugahanga ukamara kubaka amazu meza ntuzibagirwe kandi kwibuka n'ukwibuka bari mu gihe nk'icyo wabayemo niba Imana yaraguhaye amafaranga reba umuturanyi wawe muturanye ufite ikibazo cyo gutegereza urubyaro wabuze n'ubushobozi bwo kwivuza ugende umubwire umuganirize nurangiza umubwire uti ndashaka kukuvuza kugira ngo turebe ko Imana yakora imirimo ikomeye uzi uwo muntu abyaye yari yarabuze ubushobozi hanyuma Imana ikagukoresha n'ukuri akabyara umwana yamukwitirira sinkubeshya yavuga ati kanaka Clarisse niwe wanteye inkunga Ivona niwe wanteye inkunga Vestina niwe wanteye inkunga akavuga ati Imana iguhe umugisha yagira umugisha ugize ute ukomeye rero mwene data mukundwa mwibaha kato umutware wanjye yajyaga ajya mu kazi agakora yamara gukora hanyuma ugasanga abayobozi baramukunda kubera iki yari umukurajeri mu kazi akora agakunda gukora akazi ke neza noneho bakajya bamuha ibinuza ibihembo bye mu mwaka nuko ugasanga abantu bara akaza afite agahinda bamuhaye igihembo gishimishije ariko afite agahinda gakomeye akambwira ati mudogo uzi ibintu byambayeho ati nabonye igihembo atari ko kuzikuntu ku kazi bambwiye ngo bambwiye ngo nibashaka bazampa indege ngo ariko se ngiye nzabigaburira abande ko ntabana mufite ngaho nyumvira nawe ubwo se ntaba mukomerekeje Imana itugirire neza kandi Imana itwite uhagarare mu cyuho iyi miryango yirwanira ishyaka iyi miryango uyiteho aho muturanye aho mugendana aho mukorana mu kazi byuyu mumarirungu ntugatume yigunga Imana cyane ntugatume yigunga arigunze njyewe najyaga njya gusura abantu mu gihe cyo gutegereza urubyaro hashira nk'iminota 10 ntavuze nkahita ndira pe simbabeye nkahita ndira nkahita mbikurura nkahita mvuga nti mana ubu wampoye iki mana njyewe mu gihe cyo gutegereza urubyaro ntago nigize mbona abantu baza ngo bansange ni nayo mpamvu mpagurutse kugira ngo mvuganire iyi miryango ni nayo mpamvu mpagurutse kugira ngo mbijwe iyi miryango kandi ni hirya no hino ku isi mutagira ngo ni muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda kuko iyi miryango irababaye aho iri hose ku isi ni imiryango itarigeze yibukwa ni imiryango itarigeze ihumurizwa ni imiryango nagiye ngira abantu benshi bakambwira baterega impamvu iki kintu ntabwo wagihagurutsa utarabaye mu gihe cyo gutegereza nange ndababwira nti rero ubwo nabayemo reka nyivugire ndebe ko hari cyo mwayifasha ariko iyi miryango ikeneye ubufasha ikeneye ubutabazi ndagira ngo mbatangarize ngo iyi miryango ari ugutegereza urubyaro nukuri twarutegereza nkuko umukobwa abaho agategereza umugabo akavuga ati isaha niyi ku myaka Imana ishatse nzabona umugabo kandi akamubona akagenda ariko impamvu bituremerera twebwe nukubera yuko iki kintu kizana ibibazo byinshi abantu bakaguha kato abantu bakagutuka ku musozi bakakuvuga umuntu umwe yigeze amubuhamya herutse gusura umubyeyi umwe uri mu gutegereza urubyaro amasi myaka 23 ategereje urubyaro nzamuzana hano muganire abaho buhamye yigeze ambwira ukuntu yasabye credit muri banke ntashatse kuvuga ngo asaba credit ageze aho biramunanira abantu bose bananirwa nuko ngo abakozi ba banke ngo baramubwira ngo ariko se nkawe ngo kwabandi bagira bavuga ngo bahiye abana amashuri ngo bagaburiye wowe n'umugabo mwenye
credit bananiye gute koko ubu munanijwe gute kwishyura credit ahakura ibikomere bikomeye kugezana n'ubu yarambwiye ati mudo imana ningirira neza nkarangiza credit yabandi nkayishyura sinzongera gufata credit muri banki yari yo yose ngaho nyumvira nawe kandi yari yatsi y'ubucuruzi murabizi ko umuntu afata credit agacuruza hakabigiha hombye ntago bafashe nkuko yahombye nk'abandi ahubwo baravuze bati nta bantu ugira ahakura ibikomere bikomeye cyane mu magambo uvuga mbese ubanyute n'uyu muryango Imana itugirire neza erega ijambo ry'Imana iravuga ngo udakunda mwene data udakunda mwene se udakunda umuntu babana udakunda wo muturanye ntabwo yabasha gukunda Imana tarabona Imana tuyibonera muri bagenzi bacu iyo usuzuguye uwo muryango usuzuguye Imana kubera ko umuntu wese ari mu ishusho y'Imana rero ndagira ngo mbasabe Imana itugirire neza kandi Imana itwiteho Imana iturengere bene data bakundwa ndagira ngo mukora ubwanirisha ku uyu muntu mukazi ukora urya umufasha urya umusura disi mujye munabatungura mubakorere surprise nukuri rimwe uzabikora urebe ukuntu uzasiga yujuje timba yumva ubu ngubu twashinze urubuga duhuriraho hirya no hino mu bihugu bitandukanye ariko uzu kuntu baba meze neza nagiye mfata abantu benda kwiyahura kubera ibibazo byo mu miryango abatuka babasebya ngo ntibabyara ariko ubutwa bararuhutse bajya banashimira Imana bakavuga bati mudogo Imana ikuduhaye mu gihe cyanyacyo mu gihe gikwiriye ibase kugira ngo umuntu yiyahura pange gahunda yo kwiyahura kubera ko nta mwana kandi atari uko ari ikibazo cy'umwana gusa ahubwo ari ibibazo bishamikiye kuri amasina mabi batwita yego uko batuvuga uko batuvuma uko bene data bakundwa no mu baturanye mu nzu y'Imana aho twagagombye kuruhukira ugasanga umuntu akwibikomere ndagira ngo mbingingira mu mwami wacu Yesu Kristo reka imiryango tuyiteho kandi nukuri pe ushaka kubura umubyeyi ejo bundi uzabyara umwana uzabyara umukobwa uzabyara umuhungu ntuzi bihe biri imbere kandi jambo ryo mvuga ngo uko umuntu yagenjeje niko azagenzwa nawe wagakwiye kugira gute nawe wagakwiye kwita kuri imiryango ngo uti ndu umubyeyi nange byambaho ejo bundi nzabyara ese nibyara ngewe nibazamfasha iki twagakwiye kubaka iki iyi miryango Imana ibampera umugisha mu izina rya Yesu haleluya haleluya Imana ibampera umugisha kandi dukugira gute kwitabira kumva kureba ibiganiro byacu kuri Rere TV nuko dutera inkunga ikomeye mu miryango itegereje urubyaro Imana ituganze nifuza comment zanyu kugira ngo muduhe ibitekerezo ese mutubwire ibyo twakosora ese mutubwire inzira twacamo kugira ngo mbese buri wese agire uruhare kugira ngo utegereje urubyaro yubakike natwe dukomeje kuzamura ijwi ryacu kugira ngo tugire gute kugira ngo turebe icyo iyi miryango yakorerwa kugira ngo natwe Imana itugire neza itwibuke erega maye nange nibaramo Imana yampaye abana ariko kubera iki kintu cyo gutanga ibiganiro cy'ubuvugizi kubw'iyi miryango bitewe umuntu baramukubita bitaka nyoherereza amafoto arira njya kubona nkabona umuntu yarahungabanye bitewe n'imiryango abayemo agahungabana kugeke yoroye amatungo nyumvira nawe akorora amatungo mu kimbo cy'abana najya kubona nkabona kambira ati mudogo njye wabana afite nabo kubera ibyo bikomere by'abantu rero ngenda mbona nanjye n'ukuri meze nk'umuntu utegereje urubyaro kandi nibyo koko rero dufashe kandi Imana itugirire neza bene data ndabingingira mu mwami wacu Yesu Kristo kugira ngo buri wese agire gute atange umusanzu we ari ku imiryango Imana yibuke iyi miryango natwe ubwacu iteka dukoreshe dushaka ikintu cyatumye imiryango ibaho neza ikintu cyangwa ibahoka mu mutima njambwira abakozi b'Imana nkabwira nti kubabwira ijuru biragoye kubabwira yuko bazajya mu ijuru biragoye none se jambo ryakora rivuga ngo urugo ni ijuru rito abantu bakababanye mu makimbirane umugabo ati wa mugore we ntubyara umugore ati wa mugabo wabwirwa n'iki ko atari wowe utabyara imiryango ikabyivangamo bakarwana kweri ko kubwiye imiryango ubwami bw'Imana buri hafi Imana iramutse bahamagaye ntibajya gihonomo hari ubugingo bafite
ariko hamwe no kubasanga no kubahumuriza no kubahugura no kubasura ukabere ku rukundo n'ukuri imana ikora ibitangaza naho yaba tarabyara imana yamuhamagara n'ukuri akaba afite bya byiringiro by'iki byuko azabona imana hanyuma akabona ijuru akaba ari muri bya byiringiro byuko ategereje urubyaro hanyuma imana yamuhamagara ari mu mwanya wo gutegereza urubyaro hagaze hamwe imana ikazamwishyira nta kizinga cyangwa umunkanyari Imana ibaho umugisha numvaga twaba dusubikira hanga ikiganiro cyacu cyawirira kabararikira kugikurikirana ubutaha numva ubutaha ndabararikira kugira ngo tuzaganire ikiganiro ku nsanganyamagitse kugira ngo uruhare rw'ababyeyi mu kubaka imiryango itegereje urubyaro tuzaganira turebe uruhare rw'ababyeyi mu gusenya imiryango niturangiza turebe n'uruhare bakoresha imbaraga nyinshi kugira ngo imiryango yongere igire gutubakike Imana ibampera umugisha ikiganiro niwirira wihogora nongeye kandi ndabararitse kugira kukireba kenshi kugisangiza abandi ni inkunga ikomeye kandi ni inkunga ubuhaye imiryango utegereje urubyaro kugira ngo ubutumwa bwacu bugere ahantu kure cyane aho tutabasha kugeza ibirenge murabizi imana duhaye ibyumo ikorana buhanga imana ibigeza kure imana ibampera umugisha imana ibagirire neza kadusoze dusenga imana twingingira imiryango ndabararitse ndabinginze no mu rugo mu rusengero mujye musengera imiryango iyi miryango ni miryango ifite agahinda iyi miryango ni miryango ifite ibibazo iyi miryango ni miryango ifite ubwihebe dukeneye ko Imana ibabohora bakabohoka cyane ko iki kintu cyo gutegereza urubyaro mu maso y'abandi kiboneka nk'icyasha kiboneka mbese wagira ngo kirandura ariko ntabwo ariko bimeze ni igihe Imana ibateretsemo kugira ngo babe ikimana ishaka kubacyo rero tubafashe gusenga imana no kwinginga kandi nibuze umuntu utegereje urubyaro mukangurire kujya dukurikirana ku Irere TV akurikirana ikiganiro cyacu wirira wihogora imana ibaho umugisha kadusenga imana mana datwa twese uri mwijuru mu izina rya Yesu uri imana ifite imbaraga n'ubutware kandi ufite ubushobozi n'icyubahiro uri imana yo kubaho no kubararirwa Uri Imana ibereye amashimwe. Uyu mwanya tuzanye imiryango utegereje urubyaro. Ijambo ryawe ryaravuze ngo ni wowe utuma batwita kandi ugatuma babyara. Mu izina rya Yesu Kristo turasenze ngo imbaraga z'Imana z'imiryango utegereje urubyaro. Rya Yesu Kristo mana nyiri cyubahiro nyiri kuzo mana murengezi mutegetsi w'ikirenga imana ifite imbaraga turinginze cyane kugira ngo ukore imirimo ikomeye mu miryango utegereje urubyaro ubabohore mu izina rya Yesu uziburinda mu izina rya Yesu Kristo turasenze ngo ukureho uburwayi bwose butuma imiryango tegereje urubyaro itabyara mu izina rya Yesu Kristo ukubita hasi imigambi y'abarozi imigambi y'abapfumu n'abakonikoni zakarande zo mu miryango katika jina la Yesu Kristo turasenze kugira ngo uzamure ibendera ryo kunesha muri iyi miryango mu izina rya Yesu uhindura ibyanze guhinduka uhiri ku musozi wo gutegereza urubyaro igihe mu izina rya Yesu Kristo ndasenze kugira ngo ibendera ryawe izamurwe muri iyi miryango uduhe ibyishimo mu izina rya Yesu mu miryango utegereje urubyaro sabye abantu bareba iki kiganiro nubaho umugisha nubarengere mu izina rya Yesu Kristo sabye abantu bazadutera inkunga mu guhumuriza imiryango mu izina rya Yesu Kristo mu gutanga ubufasha mu guhugura mu gusura mu bikorwa bitandukanye uzemeza buri muntu wese kugira ngo imiryango igubwe neza ndasenze kugira ngo uzamuhe umugisha kandi ukuboko kw'Imana isumba byose kuzabane nawe Urakoze Kristo tanga umugisha ku mukozi w'Imana ku mukameramani wacu muhu umugisha kubwitangagira nawe umwagurira imbago nawe umugirire neza ineza yawe iganze Irere TV duhu umugisha utwagurira imbago ukorane natwe ibyo dukora byose ubonemo inyungu kandi izina rye rihabwa icyubahiro urakoze icyubahiro n'ubutware nibibye mu izina rya Yesu amen shalom shalom